ngewe ugiye kubagezaho iyi nyigisho nitwa niyo yita Iride Burande, nkaba nkomoka hano mu iyi paruwasi ya Byimana. Nkuko rero umuvandimwe yayibabwiraga, insanganyamatsiko hano y'ino nyigisho iratubwira nyine ubuvandimwe, ikadushishikariza kudahemukira abavandimwe cyane cyane abantu dufitanye isano y'ubukirisitu. Ubu abakristo rwose ubu dufitanye isano ikomeye, igihango dukura kuri Yezu Kristo. Noneho twarangira tukagitatira. Ubuvandimwe mbere na mbere bukomeye, ubundi dufite ababyeyi batatu kugira ngo tubashe kumva ubuvandimwe nyabwo. Hari igihugu cyacu, hari kiliziya, hari n'abandi babyeyi batubyaye cyangwa badukuriye, cyangwa se abayobozi baro. Abo ni ababyeyi dufite. Abo babyeyi rero ndimo kuvuga tugomba kububaha, tukamenya ko ari Imana yaduhaye. Kabuzi ko niba uri umwana wa kiliziya ugomba kurwanira ishyaka kiliziya, ukarwanira ishyaka rya Yezu. Aribyo ndimo kubabwira, iyo urwana ishyaka rya Yezu nyine igihango wahanye na Yezu muri batisimu, niho mbanza guhera nyine kugira ngo winjire muri kiliziya neza, gukorera kiliziya neza. Kubanza kureba amasezerano umuntu asezerana muri batisimu. Hari umupadiri wajyaga atubwira ati ngo iyo atubwira ati mwanze shitani, ngo harimo abavuga ngo turayanze, harimo n'abavuga ngo turavanze. Murabasha kubyumva? Harimo abavuga ngo turabyanze bakanga shitani, harimo n'abavuga ngo turavanze. Nibo abaroro nyine bavuga ngo turavanze, niyo abandi bavangavanga. Ukemera Yezu utamwemera neza, utamushyizeho umutima, ugenda ngo nakabiye kuna kanyabingi n'utundi tuntu nyine ukazajya uvangavanga, ukiringira ubundi bubasha. Ubundi rero muri batisimu dusezerana ibintu bitatu: kwanga icyaha, gukurikira Yezu no kumwemera. Kwanga ibyaha, gukurikira Yezu no kumwemera no kumwamamaza mu batamuzi. Ibyo rero nibyo twagombye gukurikiza, kuko nibyo bitubyarira nyine ubuvandimwe nyabwo. Ariho barimo bavuga ngo mugenzi wanjye ninjye. Uriya ijambo Kristo ni ijambo risobanura ngo Kristo cyangwa se umukristo uwasizwe. Uriya ari amavuta usigwa ya visima akiza icyaha, ni igihango uba uhanye na Yezu. Ntugatatire igihango rero. Ayo masezerano mbabwiye nyine twebwe ko tuyashyira mu bikorwa, tugomba kuyashyira mu bikorwa. Kwemera Yezu, kubatizwa, gupfa ku cyaha, ugakurikira Yezu, ukamwemera, ukanamwamamaza. Ibyo nibyo bintu ubundi umukristo uwa Kristo, ariryo jambo risobanura umukristo cyangwa se uwa Kristo uwasizwe. Nawe warasizwe, nawe wahawe ubwo bubasha. Ubukristo rero mbere na mbere ugomba kubanza kutubyarira ubuvandimwe muri kiliziya, ukatubyarira ubuvandimwe muri leta, tukagira leta nziza, tugasabirana, tukumvira ubutegetsi buriho, kuko ubutegetsi bwose buriho twabuhawe n'Imana. Ubutegetsi buriho bwose twabuhawe n'Imana. Nta muyobozi cyangwa umuperezida cyangwa se umwami udashyirwaho n'Imana ngo ayobore abantu, abayobore neza. Tugomba rero guhora tumusabira, tugomba guhora tumwumvira. Igihe rero tubigenje gutyo nk'abantu b'abakirisitu, bitubyarira imbuto: kumvira leta, tukumvira kiliziya, tukumvira n'ababyeyi batubyara, tukumvira n'abantu badukuriye. Icyo gihe ubuvandimwe buraboneka. Ubu rero ngewe bavandimwe, hano muri urugo rwa Roho Mutagatifu dukorera, ubu ngenda hakunda cyane. Mpakundira ubuvandimwe mpabona, ubuvandimwe duhabwa na Roho Mutagatifu hano bubaka ubuvandimwe. Ubwo buvandimwe rero ngewe nkunda kubwigengeseraho cyane. Uti kubera iki? Naje ahangaha muri urugo meze nk'urimo gukina, ariko maze kubona yuko atari ugukina.
ari ibintu byinshi mpabona nkabona ko atari ugukina ari ibyishimo ahubwo ari amahoro n'umunezero. Impamvu rero maze kubona yuko atari ugukina, ndahita bati dore wa mugabo wo kwa Roho Mutagatifu. Nta muntu uzi izina ryanjye, ariko kubera iki? Kubera ko bamuri hano kwa Roho Mutagatifu. Bantu muza ahangaha kwa Roho Mutagatifu, muzajye musana Roho Mutagatifu, mugenze nka Roho Mutagatifu. Abantu baba bareba ngo barebe ko Roho Mutagatifu wirwa uvuga, Roho Mutagatifu wiriranwa, Yezu wiriranwa ubu mufite. Noneho ngo babone icyo bagenda bavuga, noneho bemeze bati koko uriya muntu nuwo kwa Roho Mutagatifu. Iyo uvuga amagambo atajyanye na Roho Mutagatifu, uri uwaseki. Iyo uvuga amagambo atajyanye na Yezu, uba nyine uri uwaseki. Ibyo rero nibyo bituma dutakaza ubuvandimwe, tukanakomereka. Nta n'inyigisho y'uyu munsi iradushishikariza kwiyunga n'abavandimwe, tukareba abo tugenda dukomeretsa, tukabaka imbabazi, tukareba kiliziya y'umubyeyi wacu byo tugenda tuyivuga, tuyisebye. Hari abavandimwe mperutse kugenda, njye buriyo ndimo kugenda, buriya mbona ubutumwa bwinshi n'inyigisho nyinshi, nkabona icyo nzabwira abantu. Kuko nabyo burya biramfasha cyane, ngenda mbona amasomo menshi. Hari abavandimwe b'abadamu, harimo bagenda bareba n'umuntu wari warihaye Imana, bamugenda imbere, ubona banamwishimiye. Barangiye baravuga, bari abadamu babiri barimo kuganira, ngo uriya mupadiri ngo yari mwiza, ngo nuko ngo yapfuye ubusa. Urabyumva? Mwaza mwumva njyana kuntu nabakurikiye, ngo uriya mupadiri ngo yari mwiza, ngo nuko yapfuye ubusa. Nabagendaga inyuma, ariko nijoro ikenga nkumize numva ikiganiro barimo kuganira. Ukuntu ngo asega ngo yirango yari ngo kuzabyara ngo umwana ngo mwiza, ngo ubona ngo uriya mupadiri ari mwiza. Harashaka kuvuga gutyo rero, cyangwa se akavuga n'umubikira. Uriya barana abana bacu bakiziya tugomba gusabira, ababyeyi bacu badukuriye bahagarariye Kristo. Noneho warangiza ugashyira mu marangamutima yawe, afite umuhamagaro we yahamagariwe n'Imana, gutagatifuza imbaga, kuyobora imbaga no kwitagatifuza. Noneho warangiza ngo kubera ngo yuko ngo atashatse ngo yapfuye ubusa, ubwo murumva koko ibintu tuba dukora ari byo. Ahubwo yabaye umuntu mwiza, aratwitangira, yitangira kiliziya nk'uko na Yezu nawe yayitangiye, akayitangira akayikorera neza, arayiyegurira wese. Shimishwa nuko wowe wihaye Imana yiyeguriye Imana, nawe wiyegurire Yezu. Ubwo buvandimwe buze umugane aguhe penetensiya, ubona ko ari Yezu, ari mu kigo cya Yezu. Iya rero bavandimwe, dukunde kiliziya, dukunde n'abayobozi bayo, kuva ku muyobozi w'umuryango remezo. Njye ubwanjye nigeze kurwara indwara, ndiheba cyane. Icyo gihe nari ndwaye indwara eshatu. Nari ndwaye indwara ya sima, nyuma ngiye narayivukanye. Ndwaye indwara y'impyiko, ndwaye umwijima, ndarwara bingeza kure cyane, numva merewe nabi, numva ndiyanze. Icyo naje guhura n'akabazo, igihe nari umukarisimatike, ndi n'umuntu usenga, ndi no mu ikipe y'impu, ariko ubwo kubera iyo ndwara nari ndwaye yamereye nabi, numva nanjye ntangiye kwiyanga, ubuvandimwe numva butangiye kumvamo bukeya no kwiheba. Nagiye kwa muganga, biriya abaganga bajya bakunda kutujomba ibikwasi, iyo babona nka gutyo uri musenga cyangwa uri mugira, bakumva ngo yuko utarwara, bakaba nk'umuntu ngusabira abarwayi, ngo buriya ngo ashobora ngo kurwara. Noneho icyo gihe ngiye kwa muganga, umuganga umwe arambwira ati ese burya nawe urarwara. Kuki ibyo bintu? Bakumva ngo niba usabira abarwayi ngo udashobora ngo kurwara. Ubwo icyo gihe nyine ndagenda ntarambura, ariko nyine ko numvaga ubuzima butarimo bugenda neza. Ahubwo icyo gihe naje kwiheba, ariko noneho mbona ko ubuzima bwanjye bwa nyuma na nyuma ngomba kujya kugisha padiri inama, nkamwegera nk'uwihaye Imana, akangira inama yuko ngomba kwitwara. Naragiye rwose nari narihebye, niyo mpamvu buriya bafite ingabire baturusha. Muzajye mubasabira kandi bakomeze badusabire, kandi bakomeze baduturire igitambo, bakomeze badukomeze. Nagiye arareba, mubwira ikibazo mfite, areba ukuntu meze. Ambwira ati Idebura ugiye kuba umutagatifu. Mubwira ibibazo mfite. Ubwo atangira kunsomera abatagatifu bose,
indwara bagiye barwara, agenda anyereka ukuntu byagiye bigenda, abamama Faustina abandi bantu bagiye barwara. Ubwo Padiri amaze kubinsomera nahise mpava numva nzanye imbaraga, amaze kumbwira anyereka abo batagatifu ati ugiye kuba umutagatifu, ati umuntu ati iyo ugiye gupfa warwaye indwara zimeze gutya, ati ukihangana uba ugiye kuba umutagatifu. Ubwo nagiye rwose navanye imbaraga za Roho Mutagatifu, ndagenda ndasenga, za ndwara zose zarakiza. Ariko nari narayivukanye ndi uruhinja, n'izo nyine zose zari zigiye zizaho, uwo mwijima, izo mpyiko, byose narabikize mu izina rya Yesu. Kubera iki? Kubera yuko nariyakiriye, numva ndanezerewe, numva niyo ndwara ntakishobora kuntwara, zose zirakira ziragenda. Numva ni nk'umugera wa sekibi. Pawulo niwe uvuga ati ni umugera wa sekibi. Niyo mpamvu ushobora kuba urwaye igihe kirekire ukaba warihebye, Yesu arahari kandi azi munsi n'isaha agomba kugukirizaho. Isaha iyo igihe kigeze n'igihe nikigera azagukiza. Komeza rero umukristo kandi urwane intambara y'ubukristo. Ubu rero ngiye kubanza dusome amagambo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Babisanga muri Luka, mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 10 guhera ku murongo wa 25. Ahantu batubwira umugani w'umusamaritani w'impuhwe. Nuko umwigisha w'amategeko arahaguruka amubaza mwinja ati, mwigisha, ngomba gukora iki kugira ngo ndonke ubugingo bw'iteka? Yesu aramubwira ati, mu mategeko handitswe ngo iki? Usomamo iki? Undi aramusubiza ati, uzakunde Nyagasani Imana yawe n'umutima wawe n'amagara yawe n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yesu aramubwira ati, ushubije neza ubigenze utyo. Nyamara we kugira ngo yikure mu isoni abwira Yesu ati, ariko se mugenzi wanjye ndinde? Yesu araterura ati, umuntu yamanutse i Yerusalemu agiye ariko, maze agwa mu gico cy'abajura, baramwambura, baramuhondagura, maze bamusiga hari intere. Umuherezabitambo aza amanuka muri iyo nzira, aramubona arihitira. Haza n'umulevi nawe aramubona arihitira. Nuko umunyasamariya wari mu rugendo amugeze iruhande, aramubona amugirira impuhwe, aramwegera, apfuka ibikomere bye, maze abyomoza amavuta na divayi. Hanyuma amwuriza indogobe ye, amujyana ku icumbi, amwitaho. Bukeye afata amadenari 2, ayaha nyir'icumbi, aramubwira ati, umwiteho, maze ibindi uzamutangaho nzabikwishyura ngarutse. Muri abo bantu wagiriye neza mugenzi waguye mu gice cy'abajura ni ubuhe? Umwigisha amategeko aramusubiza ati, nuwamugiriye impuhwe. Yesu aramubwira ati, genda nawe ugenze utyo. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Yesu arimo aratubwira rero mu Ivanjiri uko twagombye kubigenza tugenzereza abagenzi bacu. Kugirira neza abakristo, kugirira neza abaturanyi, kugirira neza nibyo Yesu nicyo cyazanye. Yesu yagendaga agirira neza aho anyuze hose, nicyo cyamurangaga. Ni nacyo rero umukristo nawe yagombye gukora, kugenda agira neza abasanze bose, akareba icyura muri kiliziya akagikora. Muri kiliziya hari ibintu byinshi bihari bibura, wagombye kureba ko bigenda neza. Mu muryango remezo hari byinshi wagombye kureba ko bigenda neza, ukitangira abandi mu muryango remezo. Biteye agahinda kubona uzanga kwa Roho Mutagatifu ariko ukaba utajya mu muryango remezo iwanyu. Nawe gucunga nsanga abantu benshi impamvu batajya mu muryango remezo bagenda bahunga ibikomere,
bakagenda bahunga na bya bindi bavuga ngo nta muhanuzi uhanura iwabo, akagenda rero nk'umuyobozi w'umuryango remezo ahavuka akavuga uriya si wo kwa kanaka ntitumuzi. Abandi bakristu baturanye bariya duturanye ntabwo najya gusengana nabo, ugasanga aho hantu ntiwitabira umuryango remezo, kandi umuryango remezo niyo kiliziya ntoya, iyo rero iyo mvuze umuryango remezo, gukorera umuryango remezo njyewe biramfasha cyane, kuko natangiye gukora umuryango remezo nkiri umwana ntari nanubaka. Niyo mahirwe nagiye mbona ubuhamya bwinshi mu muryango remezo. Uyu munsi uragwa mugasanga murasenga muri batatu, ubundi ukaguka ugasanga muragera nko muri 20, ubundi abantu bakabura, ubundi ni gutyo nyine bigomba kugenda. Uriya Rugamba nawe akunda kuvuga ati niyo wanagwa, niyo mu muryango remezo waba waraguye, ati ingwa mbyuka ariko mpaka mwijuru, ingwa mbyuka ariko mpaka mwijuru ruhande rwa Yesu. Rero tugomba kwita umuryango remezo ubuvandimwe, tukabwubakira mu muryango remezo, tukanabwubaka n'aha ngaha. Njye natangiye kurora umuryango remezo ukikitwa ngo ni inama y'umurenge, niko icyo gihe bawitaga. Ariko buriya hari ikintu njya mbona, ugasanga turi abakristo ntitwitabira umuryango remezo, ahubwo ugasanga uri umukristo ahubwo urishakira muri leta ahantu hari agafaranga ukumva niho wajya. Kubera kuyobora umuryango remezo bivuna, ukavuga ngo nta kintu mpembwa hano ku isi, burya uragihembwa imbere y'Imana. Urananihugura nawe burya uyobora abandi bantu ukabigisha gusenga bakaryoherwa, umugakora igikorwa cy'urukundo aricyo kigaragaza ubuvandimwe. Buriya muzi ukuntu kibarwanya igikorwa cy'urukundo, kuko kimutesha abayoboke. Igikorwa cy'urukundo ni iki? Ni igikorwa ukora wita ku muvandimwe wawe, umufasha, umuhumuriza. Buriya rero mu bintu bitesha abayoboke icyo gikorwa cy'urukundo. Bireba igikenewe mu muryango remezo, urebe igikenewe hano mu rugo rwa Roho Mutagatifu, urebe igikenewe muri kiliziya, bityo ubuvandimwe buzaboneka. Hano muri kiliziya yacu ya Byimana hari ikintu njye nashimaho, ngenda mbona ibikorwa Yezu agenda dukorera nkabona bidasanzwe. Buriya mbere y'intambara hari ikintu nabonye buriya muri paruwasi yacu ya Byimana twaje guteraho imbere mu kijyanye n'amakorari. Kera hari igihe hano muri paruwasi yacu ya Byimana hari korari imwe yitwa Pueri Cantores, ariyo korari iba hano muri paruwasi mbere y'intambara nko muri za 1992 hari iyo korari imwe yitwa Pueri Cantores. Nayiririmbyemo nanjye, niyo korari yandeze ndi umwana, haririmba rwose. Ariko icyo gihe twaje kureba, kubera Roho Mutagatifu aza kutumurikira turi abavandimwe bagera nko kuri 4. Icyo gihe habaga misa ebyiri, misa ikaririmbwa n'umuntu w'umusaza atora za Zaburi n'igitabo cy'umukirisitu. Tuza kumurikirwa na Roho Mutagatifu, tubona ukuntu uwo musaza avunika, turavuga tuti washinga indi korari niba na misa ya kabiri nayo ikazajya ibona umuntu uyiririmba. Turabikora, dushinga indi korari, haboneka ibyishimo muri paruwasi yacu. Ariko noneho ngubwo harimo abavandimwe twaririmbanaga batangiye gusa n'ababirwanya, ariko byabyaye imbuto ku buryo ubu ngubu hano muri paruwasi yacu ya Byimana hamaze kuboneka amakorari menshi. Nifuza ko n'ubu ngubu hazaboneka n'andi makorari, buri misa yose ikazajya ibona abantu bayiririmba, cyangwa n'izindi korari ziba hano nkabona ni ibyishimo. Ibyo nabyo byereka ubuvandimwe, ni igikorwa Roho Mutagatifu agenda akora. Mu bijyanye rero bavandimwe, gusaba imbabazi no kubabarira mu bijyanye n'ubwiyunge, hari ahantu tugomba kurebera. Nkuko nabibabwiye, turebe mu gitabo cy'Intangiriro baratubwira ukuntu Yozefu n'abavandimwe be babariranye bakiyunga, bakava mu Misiri, bakajya mu gihugu cya Misiri, baragumya gukundana nk'abavandimwe, aribo twita ngo ni abakurambere. Muri Bibiliya dusangamo abakurambere aribo
ari abakurambere aribo twita imiryango 12 ya Isiraheli ariyo yatuye igihugu cy'isezerano. Abo rero abo bakurambere bacu aribo nyine barimo Yosefu, aribo nahereyeho nyine ndimo kuririmba ya ndirimbo bigeze kugurisha nyine. Ariko buriya Yosefu ni umuntu wagize ubutwari cyane, muzajye mukunda gusoma, biri mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 37 batubwira inkuru ya Yosefu. Umutwe wa 37 batubwira bamugurisha. Ni inkuru ndende, muzayisome muhere ko umutwe wa 37 abavandimwe bamugurisha kubera ishyari, kubera ko si yamukundaga, yari bucura, akaba ari umuhererezi, insaka mukunda cyane, yaramudedesheje ikanzu nziza, aza kurota inzozi ukuntu baravuga batugiye kuzadutegeka, baturwanye za nzozi zawe, baramugurisha, bashaka kumwica. Aho bigeze abumvandimwe ati nimumugurishe mwikwica umuvandimwe. Baramugurisha nyine ahungira mu Misiri. Ariko yahungira mu Misiri ahubwo ari uburyo Imana yari mwereje kugira ngo azabatabare. Ubwo rero abangaba mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 37 batubwira nyine ukuntu bamugurishije babitewe n'ishyari. Noneho rero mu gitabo cy'Intangiriro turahera ku mutwe wa 37 uzahasoma witonze, uzageze noneho ku mutwe uzongera usome, uzahera ku mutwe wa 37 ugeze ku mutwe wa 45. Ni inkuru ndende nyine, murabyumva harimo imitwe myinshi. Ariko impamvu nafashe uwo mutwe wa 37 niwo bamugurishije, naho umutwe wa 45 niho yababariranye nabo akiyunga. Ndaza kubibasomera mwumve ibyishimo byahavutse aho hantu nyine ko byagenze bababarirana, kuko nibyo nshaka ko natwe tuza kubabarirana tukiyunga, tukareba aho dufite icyo dupfa. Aho hantu rero niho ku buryo bw'inyigisho y'uyu munsi, inyigisho y'uyu munsi iryoheye, kubabarana tukiyunga. Iyo tubabaranye tukiyunga uburyohe buraza, ugasingiza ukumva biraryoshye. Muri Yezu ukumva biremera, wasingiza ukumva haraho usingiza bikagera, ukumva nta kintu gihari kimwe gutangira. Iyo hari umuntu ufite icyo mupfa, hari igikomere, umuntu arabihirwa. Iyo hari umuntu bafite icyo bapfa nta mwaka imbabazi, ntiyunge nawe arabihirwa. Buriya rero tugomba kureba, Umunyarwanda yaravuze ngo aho kugira ngo urebe icyo dupfa, ahubwo urebe icyo dupfana. Aho kugira ngo urebe icyo dupfa, urebe icyo dupfana. Isano y'amaraso ya Yezu dusingiza, twiyuhagira Kristo, ubuvandimwe, ukababazwa n'umukristo mugenzi wawe, ukababazwa n'umupagani utarahinduka. Aho hantu rero nyine biteye agahinda kubona hari ahantu hari ingo utabasha kugeramo, Iyo hari ingo utabasha kugeramo rero, ibyo ni ibitero burya Shitani iba yarazanye. Shitani abashaka ko haza iyo mipaka, hakaza izo nkuta arizo nyine ugomba guhirika cyangwa se ugomba kwanga. Utese hari umuntu usanga wese ko mbagirira neza, abo bakanga bakangirira nabi. Ngewe rwose mbagirira neza ariko bakanga bakangirira nabi. Basabire Yezu se ko bamugiriye nabi yavuze kubaho. Tujye turebera kuri Yezu. Ngo erega ngo bandoga. Kuba mu bwoba. Hari za kirazira, hari tujye tureba ishyari, ikinyoma, ubwoba ngo bandoga, kandi nyamara rwose nta muntu ukuroga. Ngo baranteza. Baguteza byagufata nkandi koko wemera izina rya Yezu. Buriya iyo wemera Yezu ugomba kwemera Yezu utajenjetse, kandi ugasa n'uwo wemera. Abanyarwanda bagiye bakunda kuvuga umugani ngo mwene Samusure ngo avukana isunzu.
bitewe n'uko usa na so cyangwa usa natwe twagumye ko ariko dusa na Yezu duhabwa, gusa na Yezu uhabwa, gusa na Yezu wemeye. Yagendaga agirira neza abantu bose kandi abagira impuhwe kandi abakiza kandi abahumuriza. Agira umuvandimwe uza hano asomere mu ntangiriro kuva umutwe wa 45 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 13. Umutwe w'amagambo aranditse ngo Yozefu abibwira. Nuko Yozefu ananirwa kwitsinda imbere yabo bari kumwe bose, arangurura ijwi ati, nimusohore abantu bose bambise. Nuko ntihagira usigara iruhande rwe. Igihe Yozefu yibwira bene se, maze araboroga ararira. Nuko Abanyamisiri baramwumva ndetse n'abo mu ngoro ya Farawo. Yozefu abwira bene se ati, ndi Yozefu, data aracyariho? Nuko bene se ntibashobora kumusubiza kuko badagadwaga imbere ye. Maze Yozefu abwira bene se ati, nimwigire hino. Nuko baramwegera. Aravuga ati, ndi Yozefu umuvandimwe wanyu mwaguze mu Misiri. Noneho nimushire agahinda kandi mwibabazwa nuko mwangurishije hano. Ni Imana yanyohereje imbere yanyu kugira ngo ndamire ubuzima bwanyu. Koko kandi dore inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, kandi hasigaye imyaka 5 batazahinga ntibasarure. Imana yanyohereje imbere yanyu kugira ngo mbahunikire ibiryo mu gihugu mushobore kubaho, irokore ityo benshi muri mwe. Maze rero ntabwo ari mwe mwanyohereje hano, ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo, ingira umuyobozi w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cyose cya Misiri. Ngaho nimwihute muzamuke musange data, maze mumubwire muti, dore uko umwana wawe Yozefu avuze. Imana yangize umutware wa Misiri yose. Manuka unsange udatinze, uzature mu gihugu cya Gosheni, kandi uzabe hafi yanjye, wowe ubwawe, abana bawe, abuzukuru bawe, umukumbi n'amashyo yawe, n'ibyo utunze byose. Niho nzaguteganyiriza ibizagutunga byatuma udakena, wowe n'urugo rwawe n'abana bawe bose, kuko inzara ishigaje imyaka 5. Namwe murareba, kandi namwe na mwene mama Benjamini arirebera ko ari njyewe ubwanjye ubibwirira. Muzabwire data ikuzo ryose mfite mu Misiri n'ibyo mwabonye byose, kandi muzihutire kumanukana data hano. Iryo ni ijambo ry'Imana. Murabyumva rero, Yozefu ababarira bene se, yaragiye, baramugurishije, aragenda, arakira, ariko ntabwo yabituye. Yarababariye abo bamugurishije, anahamagara na se, barishima, baribwirana, abona ko byamubayeho wari umugambi w'Imana. Ibikomere, ibibazo byose ugenda uhura nabyo, buryo utarimo kubabarira, burya hari ikintu urimo wica mu mugambi w'Imana. Kubabarira Yezu, hari umwigishwa we waje amubaza ngo nzababarire nzageze kuri kangahe, ngo ko antumuyeho inshuro zigera kuri 7. Yezu aramubwira ati, 7 kuba 77. Buri umubare 7 muri Bibiliya utubwira 7 ni umubare mwiza kandi wuzuye. Buriya muri Bibiliya rero, buriya iyo bavuga 7 baba bavuga icyuzuye kandi umubare mwiza. Gishobora kuba ari cyinshi kandi cyuzuye. Kimwe nuko umubare igihumbi yo muri Bibiliya bavuga igihumbi, baba bashaka kuvuga ibihumbi byinshi. Ni umubare
ni umubare nyine uba uri mwinshi cyane. Iyo bavuga nk'ubu ndabaha urugero nko mu byahishurira aho bavuga ngo Sekibi afungwa imyaka 1000. Ntabwo Sekibi azafungwa imyaka 1000 yonyine hamwe n'abamukoreye. Imyaka 1000 ni igihumbagiza. Aho nyine aho bavuga ngo bazarira bagahekenya amenyo. Ni Sekibi n'abakozi be n'abantu bamukorera. Ni nyine imyaka 1000 muri Bibiliya baba bavuga umubare igihe kirekire. Kuzababazwa igihe kirekire no kwasi na Sekibi aho azaba yarafungiye imyaka 1000. Kimwe no ko bavuga n'abantu imyaka 1000 bazamara mu ijuru cyangwa muri paradizo y'Imana. Bavuga imyaka myinshi cyane. Niyo mpamvu rero iyo ukorera Sekibi nyine uzababazwa igihe kirekire, imyaka igihe kitabarika. Ntabwo ari imyaka 1000 yonyine. Kimwe n'ukorera Yesu uzabaho igihe kirekire uri mu munezero no mu byishimo, imyaka itabarika unezerewe. Ubwo rero hari ahantu buriya muri Bibiliya abantu bajya bakunda kwibeshya abavandimwe baba Yehova bakavuga ngo mu ijuru ngo hagezemo ngo 144, ngo hagezemo ngo 144, ngo nibo bonyine ngo bazajya mu ijuru, nta bandi bantu bazajya mu ijuru. Kandi uriya mubare 144 muri Bibiliya ubundi bashushanya, bafata Isiraheli aribo bakurambere ko ari 12, bagafata n'uko ari 12 bagakuba 1000, kuko 1000 ari umubare munini, bigahita yibyara biriya 144. Nubwo kuvuga noneho nyuma bararangiza ni imbaga itabarika y'abantu bameshe amakanzu yabo mu maraso ya ntama, aribo batwebwe abakristo, twebwe abantu dushaka gukurikira Yesu. Buriya dufite kiliziya ebyiri, ari kiliziya yo mu ijuru ihora idusabira nyine. Ntazagira abantu bakubeshya ngo abagatulika ngo twiyambaza ngo abatagatifu n'abamarayika. Turabiyambaza nyine, badufitiye akamaro kandi baradusabira kandi bagahora banaduha n'imbaraga kubera baza amagorwa ari hano ku isi. Abatabiyambaza muzajye mubihorera, ariko twebwe turabiyambaza abatagatifu, abamarayika, imitwe y'abamarayika n'abatagatifu, abantu bageze mu ijuru. Niyo mpamvu rero hari kiliziya yo mu ijuru, hakaba na kiliziya ya hano ku isi, aribo twebwe abakristo n'abemera. Niyo mpamvu rero tugomba kubabarirana, tukabohorana nk'uko Yozefu yabohoye bano bavandimwe. Yarababariye, baramugurishije bakabeshya se ngo ni igisimba cyamuriye. Se rwose yasubiranye ibyishimo, barabohoka, barishima, baranezerwa, barongera barababarirana, barasenga, batura mu gihugu cya Misiri, baragwira babaho neza kubera Yozefu. Buriya muri Bibiliya rero nkunda gusomamo, buriya harimo ba Yozefu benshi, ariko ba Yozefu benshi muri Bibiliya buriya bafite akamaro cyane. Nkunda gusoma amateka ya ba Yozefu, ugasanga ari abantu beza cyane bagize ubutwari. Harimo Yozefu wareze Nyagasani Yezu, Yozefu ariwe wari umugabo wa Bikira Mariya. Harimo Yozefu wari Matiya wagize ubutwari we na Nikodemo bwo gusaba Yezu ku murambo ngo amushyingure. Murumva ukuntu Yezu yari yatereranywe, ariko uwo Yozefu wari Matiya na Nikodemo bajya guhendahenda ngo babahe umurambo wa Yezu bawushyingure. Ubwo rero buriya muri Bibiliya harimo ba Yozefu benshi, ariko nyine badufitiye akamaro, tubareberaho mu mateka ya kiliziya bagize ubutwari. Natwe rero tugira ubutwari nk'ubw'aba ba Yozefu, Yozefu umukurambere na Yozefu wari Matiya na Yozefu umurinzi wa Yezu, habaye intwari za kiliziya, bakorera kiliziya, barera umwana Yezu. Bituma ubukristo natwe rero abakristo natwe tugerageze kubaho neza mu bwiyunge, tubabarirana. Urundi rugero rero rwo kubabarira, tugomba kubabarira, tugasabira igihugu cyacu, tukababarira igihugu cyacu. Ibibazo, niba harimo ibibazo biba bitagenda neza, tukabisengera, tugasabira kiliziya, tugasabira ababyeyi bacu tuvukamo, kuko Sekibi ashaka kudutanya, agashaka no kudutanya, ntitujye muri kiliziya aho tubona umukiro, ntitube mu gihugu, ntidukorere igihugu cyacu neza, aho igihugu cyacu ngo tugihe isura nziza. Ibyo byose ni ukubera iki? Sekibi ni ukunda kubitera. Nuko abantu benshi tugakunda no kugira n'umururumba. Umururumba kandi buriya niwo muzi mubi w'ibyaha byose bibaho, niho ibyaha byose bikunda kururira. Umururumba, ishyari nk'iryo ngiryo
nk'iryo ngiryo bene Yakobo bagiriye Yozefu, ngo se ngo aramukunda, yamuguriye ikanzu nziza, agiye kuzadutegeka. Niba uturanye n'umuturanyi wawe akaba akize, akize wazajya ubona aho ujya gusaba, uramushaka iki ko kuramurwanyiriza iki? Dusabirane noneho rero turebe isano abakristo tuba isano twebwe nk'abakristo tuba dufite, kwemera Yezu, kumwamamaza no kumuhamya. Hari igihe rero abantu bamwe b'abakristo bamwe ibyo bikaba byarakunaniye kubera ibitero bya Sekibi ahora kugabaho, noneho umuntu akaza akakubwira ngo warayobye, ngo kuko ngo utagiye ngo mu mazi ngo menshi cyane, ngo warayobye ngo kuko utagiye mu mazi menshi cyane, bigatuma akagutesha kiliziya yawe. Ese ubwo amazi menshi nicyo kibazo, cyangwa batisimu, isezerano riri muri batisimu niryo kibazo, niryo utigeze wumva neza ngo urishyire mu bikorwa? Gerageza gushyira isezerano wagiranye na Yezu muri batisimu, utangire urishyire mu bikorwa. Ari amavuta bagusiga, amavuta avuga ubutorwe, niyo amavuta avuga ubutorwe, akavuga imbaraga. Yo wisize amavuta baragutora ugasigwa imbaraga za bisimu igukiza icyaha cy'inkomoko. Niyo mpamvu ugomba kwanga shitani ukayisubiza ibyayo nyine ukigira mu ijuru. Ku rugero rero rwo kubabarira, turebeye ku mubyeyi cyangwa se ku Mana Data umubyeyi wacu, twagombye gufata urugero turebeye ku mwana, kubabarirana no kwiyunga. Twagombye kurebera ku rugero ku mwana w'ikirara. Umwana w'ikirara muri Bibiliya Yezu ajya avuga umugani w'umwana w'ikirara, ntago mujya muwumva. Uri muri Luka umutwe wa 15, umugani w'umwana w'ikirara. Mujya mumwumva, yabwiye se, ndawe mu umunani wanjye njyewe nicireho nyine. Umunani barawumuha yiciraho, aragendera gusesagura, yishimisha mu maraha, abaho nabi ku buryo bwose, arabanza yirira firinyi, yiberaho nabi, amafaranga amushiriraho, afata noneho icyemezo rero cyo kugaruka kwa se. Dusabire iki gihugu cyacu, hari abantu bagihunze, mujya mwibuka kubasabira. Hari abantu bari muri gereza, mujya mwibuka kubasabira. Hari umubyeyi ufite abana bahunze mu rugo kubera ibikomere, kubera bamubuzeho imbuto, akaba yarabakomerekeje. Ese abo bana bawe aho ujya wibuka kubasabira? Hari abana bagiye bahura n'ibikomere bigiye ari byinshi cyane. Ubwo rero ibyo bikomere byose tugende tubirebaho, tugaruke mu rugo, tugaruke muri kiliziya. Ya mwana w'ikirara yafashe icyemezo cyo tumusanga muri Luka umutwe wa 15, umutwe wa 15 guhera ku murongo wa 11 ukageza kwa 32, batubwira iyo nkuru y'umwana w'ikirara uko byamugendekeye. Luka umutwe wa 15 guhera ku murongo wa 11, murahagera murahasoma nta kibazo. Ni umugani nyine w'umwana w'ikirara uko byamugendekeye, ukuntu yagiye akabaho nabi, yarataye se, ariko nyuma akafata icyemezo ati kwa data hari ibintu byinshi birimo gupfa ubusa. Ubukungu burya buri mu Mana. Muri kiliziya hari ubukungu, muri kiliziya yacu, kiliziya gatolika, hari ubukungu, hari uburyohe, hari uburyohe mu gihugu cyacu, hari uburyohe mu rugo iwacu, hari uburyohe mu rugo iwacu. Ngomba kuhashyira uburyohe. Nta wundi muntu ushobora kukubera data, kukubera so cyangwa kukubera nyoko utari umubyeyi wawe. Ya bindi rero wakomeretse ugatangira kuvuga ngo uriya ngo twabona uko atari yarambyaye, cyangwa se ukabona umwana ugatangira kubwira so cyane ko ngo ni umunyenga, ngo yiyumviraga ngo ubundi ngo wambyariraga iki. Ugatangira ibyo bintu byose nyine, bira byose ni ibintu byose Sekibi bigenda yuririraho, bikaba nyine ari ibikomere bituma nyine tutabohoka. Tugomba rero kugaruka mu rugo. Ariko yabigenjeje neza uriya mwana w'ikirara. Dawe singiye kwiye kwitwa umwana wawe. Umva ukuntu yabivuze neza cyane. Dawe singikwiye kwitwa umwana wawe,
ahubwo nibura ngira umwe mu bagaragu bawe. Kuko yabonaga abagaragu bari kwa se babayeho neza kumuruta, ahemera agaruka mu rugo. Tuve mu bugaragu rero bw'ibitero Sekibi agumya kuduteza. Ibitero Sekibi agumya kuduteza bituma tutagira ubuvandimwe, tukanga Imana, tukanga abavandimwe bacu, tukava mu rugo, tukivumbura. Tugerageze rero bavandimwe kubaho mu kwemera, dusenga turebeye ku bantu batubanjirije baduha urugero rwiza. Buriya Mutagatifu Pawulo ari mu ntumwa nkunda cyane, kandi yitangiye Kiliziya kuruta izindi ntumwa zose, ashyiramo n'imbaraga ze zose kugeza ubwo apfiriye Yezu. Ariko ntako atari yagize, yaritanze ku buryo bwose. Noneho rero uko yagiye abigenza, aranabyivugira ngo kubera Yezu ngo byampeshaga inyungu, nasanze ngo ari igihombo kubera aho menyeye Yezu. Ari ibintu byinshi ngo yabagamo byamuheshaga inyungu, ariko aho menyeye Yezu ngo yasanze ari igihombo. Arabivuga ati bose nakoreye Yezu kubarusha, akarwana ishyaka ryo gukorera Kiliziya kurusha abandi bantu bose. Buriya rero mu ibaruwa ye yandikiye Abanyagalati umutwe wa 5 hari ahantu buriya nkunda cyane. Aho hantu ngo yari yarwaye, atangiye no kuba umuntu mukuru, atangiye kuba umuntu mukuru. Aho hantu akandikira abantu ababwira ngo mwigumya, agira ngo ababwira kwemera Yesu, ngo mwigumya kundushya. Kuko ngo ngewe avuga umugera, ibibazo yagiye ahura nabyo by'uburwayi, avuga inguma agiye afite, avuga ko umubiri we wose ngo ari inguma kubera gukorera Yesu. Buriya rero Pawulo buriya yarakuze cyane. Natwe rero dukorere leta yacu, dukorere Kiliziya dushyizemo imbaraga kandi dufite ukwemera. Buriya rero ubukristo nyabwo koko ni urugamba budusaba intwaro. Iyo turimo turimba indirimbo nyabwo, ya ndirimbo ngo ubukristo nyabwo koko ni urugamba budusaba intwaro, budusaba kugira ubutwari. Buriya abakristo ba mbere bahuye n'ibibazo byinshi cyane. Niyo mpamvu rero natwe niho wowe uri mu bibazo ugomba gusingiza Imana kandi ukemera Yesu. Yohani intumwa bamukaranze mu mamesa, baramukaranga ngo bategereza ko yashya, ariko Yesu ntabwo yatumye apfa, kubera ko yarabonaga hari indi mirimo agomba kuzakora. Buri izi ntumwa zagiye zipfa mbere, barazishe zigenda zipfa mbere. Ariko buriya Yohani intumwa yapfuye ari umusaza unashaje cyane. Buriya muri ariya mabaruwa ye hari ivanjiri, akaba n'amabaruwa ye 3 yagendaga abwira abantu, yigishaga ati twana twanjye nimukundane, twana twanjye ndabakunda, twana twanjye. Agenda ababwira ngo ari umusaza watetewe muri Yezu nyine, kubera Yezu yashengereye nyine, yaragiye amubamo. Muzi ko Yohani yahoraga aryamye mu gituza cya Yezu amushengereye, yahoraga aramuha n'imbaraga, agahora yumva akomeye. Tubeho nka Yohani. Ubwo rero baramukaranze mu mavuta ntiyashya, kubera ko nyine Yezu yabonaga hari ikindi gikorwa agomba kuzamukorera. Yarahunze, ahungira mu kirwa cyitwa Patimosi. Ikirwa cyitwa Patimosi ni ikirwa kiri hagati y'amazi. Arahunga nyine bamumereye nabi, bamaze kumukaranga avuye mwabo mavuta, ahungira aho mu kirwa cya Patimosi. Niho rero yandikiye igitabo cy'ibyahishuwe. Igitabo cy'ibyahishuwe abwira abakristo urugamba bagomba kurwana, bahumuriza, ahumuriza za Kiliziya, ziriya Kiliziya ndwi zo muri Aziya, ziriya Kiliziya zo muri Aziya. Buriya ntabwo ari buriya ari Kiliziya ndwi zo muri Aziya, ni Kiliziya yose buri umubare 7. Usobanura nyine buriya za Kiliziya zose buriya yandikiraga ku isi hose, ariko nyine bavuga ko ari Kiliziya 7 zo muri Aziya, abahumuriza. Ubwo rero muzajya mubisoma nyine Yohana ashyikirwa igitabo cy'ibyahishuwe, ari aho ngo mu kirwa cya Patimosi. Nyine yarasenze, arangije arabonekerwa.
yarasenze arabonekerwa. Niyo mpamvu natwe tugomba kuba mu isengesho. Yezu amubwira icyo agomba gukora, icyo agomba gukorera za kiliziya. Dusenge rero natwe tuzakira ibikomere, Roho Mutagatifu azatwereka icyo tugomba gukora. Si uhaguruke muhira wabanje gusenga. Icyo ugiye gukora cyose banza usenge. Ngo musenge ku buryo bwose mubwirijwe na Roho Mutagatifu. Musenge ku buryo bwose mubwirijwe na Roho Mutagatifu. Pawulo ati ikibi mu gihunge. Ubwo rero Yohana intumwa yarakomeje gusenga kandi akomeza, buriya ari mu bantu ngo yamaze imyaka irenga 100. Babyumva ko yari umusaza ariko ateta muri Yezu. Niyo mpamvu rero iyo uri umukirisitu niyo waba ushaje, umuntu wakiriye Yezu ubona rwose, niyo waba urwaye, niyo waba uri mu bibazo byinshi cyane, ubona urimo guteta kandi ukabona ufite ibyishimo, ufite n'umunezero. Iya rero hari ibikomera abantu tujya tugira. Buriya kiliziya ya mbere abantu benshi bagize ubutwari baritanga, bagera ku butagatifu baritanze cyane. Harimo abagore bari barakurikiye Yezu. Hari abantu bakunda kwisuzugura ngo ugeze ngo ko ndi umugore, ngo ugasanga arimo arisuzugura ngo ngiye nakora nte, ugasanga ntarimo gukorera Yezu. We ugomba gukorera Yezu. Hari abagore babaye intwari muri Bibiliya batubwira. Mu bagore babaye intwari barimo umugore bita Mariya Madalena. Baramutubwira bakatubwira ukuntu yagize ubutwari bwo gukurikira Yezu, akajya gusiga imibavu ku murambo we, akaba ari mu bantu Yezu yahuye nawe bwa mbere yazutse, ari mu bantu bagize ubutwari cyane. Kandi buriya Yezu yari afite aho yari yaramukuye. Yezu buriya yamukuye ahantu hakomeye cyane. Yamwirukanyemo rombi, yamuteraga gusambana. Nawe rero uyu munsi suzuma rombi, noneho ushimire Yezu kandi umubwire yakwirukana rombi yari yose ituma utuyakira. Rombi yari yose Yezu umubwire ayikwirukanemo. Mariya Madalena yabaye intwari, akorera Yezu n'umutima we wose. Buriya Yezu rero yakunze abantu cyane, ariko noneho ruriya rugo rwa Mariya na Marita na Lazaro, Yezu yararukunze cyane kandi yabaye inshuti yabo cyane, ariko yababwiraga ko nyine nibaramuka bemeye, nibemera babona ikuzo ry'Imana. Natwe rero bavandimwe, nitwemera tuzabona ikuzo ry'Imana, tuzasenga, tuzabona umunezero, ibigeragezo nibiza tuzabona ntacyo bivuze. Umukristo ubundi ibigeragezo bije aravuga ati ibi ni ibikangisho by'umwanzi, ahita atangira kubibona. Yezu arongera, ngako Pawulo arongera ati ni mwihangane, Nyagasani ari hafi. Mwihangane, Nyagasani ari hafi. Buriya rero hari igihe iyo uri umukirisitu ugomba gukorera Imana nk'umuntu uzapfa ejo. Uri umukristo ugomba gukorera Imana nk'umuntu uzapfa ejo, kuko ibyejo bundi ntabwo burya biba ari ibyawe. Gukorera Imana nk'umuntu uzapfa ejo, kuko iby'isi ntabwo bigira nyirabyo. Rero hari umuvandimwe ujya uvuga ati uyu mwenda twambaye, iyi si ngo ni umwenda twambaye w'umutirano. Iyi si ni umwenda twambaye w'umutirano. Nk'ubu wenda niba nambaye kano kajire, wenda arako natiye umuntu ashobora kuza ati wampaye ijire yanjye, ugasanga mbuze icyo nambara. Niyo mubiri rero dufite, tugomba gukorera Imana uyu munsi, ukayikoreresha, ukatangira uyu munsi yikorera. Kuko ibyejo, uriya umugabo Nowa buriya ajya atubwira ukuntu yubaka inkuge abantu bazahungiramo. Uje agakora uyu munsi agahita asiga Nowa aho ngaho ati kari agasaza ni agasazi, ubundi karagira akarambirwa akagenda. Yezu nawe niko byagiye bigenda, akababwira abantu bakaza bakakorera Yezu bakarambirwa bakigendera. Yezu aravuga ati ese namwe murashaka kwigendera?
Petero asubiza neza ati nyagasani se twajyayo handi twajyayo handi ko ari ufite amagambo y'ubuzima bw'iteka y'ubugingo bw'iteka. Buriya Petero yari amaze gutwarwa na Yezu nubwo yari yaramwihakanye, ariko buriya Yezu aradukunda aho ushaka yuko buri munsi twamushengerera tukahora tumukorera buri munsi tutarambirwa, akaduha ku bugingo bw'iteka, ubugingo bw'iteka. Nubwo buriya Yezu, nubwo Petero yahakanye Yezu inshuro 3, Yezu nawe yamushubiza ubuzima inshuro 3. Amubaza, wirambirwa gukorera Yezu umuvandimwe kugira ahandi hantu uzaye? Amubaza ati, Simoni mwene Yonasi, urankunda? Niwe Yezu arimo kubaza. Wenda tuve kuri Petero. Urankunda? Simoni mwene Yonasi, urankunda? We kanaka mwizera, urankunda? Yezu niko aba arimo kukubaza. Ati nyagasani wabizi ko ngukunda. Ragira abana b'intama zanjye, ragira abana b'intama zanjye, ragira abana b'intama zanjye. Urumva kado Yezu yahaye Petero, ragira abana b'intama zanjye. Petero kubera yakomeye kuri Yezu no mu rupfu rwe ntabwo yigeze amuhakana. Yaremeye bashaka kumuwamba ku musaraba nka Yezu. Petero aravuga ati mwingira nka databuja, njyewe ni mumbambe muncuritse. No kuresha nawe aca bugufiya. Duca bugufiya rero kandi tubabarirane bavandimwe, dukorere Yezu dushyizemo ubutwari. Tugira ubutwari muri Nyagasani. Pawulo niwe ubivuga mu ibaruwa yahandikiye Abanyefezi. Mugire ubutwari muri Nyagasani, mugire imbaraga ze zibashoboza guhangara imitego ya sekibi. Mugire ubutwari muri Nyagasani, kugira ubutwari mugasenga, mukababarirana, mubabarirane nk'uko na Nyagasani nawe ngo adahwema kutubabarira. Nyagasani ntahwema kutubabarira. Murakoze bavandimwe.